Muraho, muraho neza, muraho, muraho, muraho. Murabona ko mfite morale nyinshi. Ni umwanya w'ikiganiro menya guteka, ikiganiro tugiye kwigiramo gutegura ifunguro rya rindi utasanga ahandi. Usibye gukurikira ikiganiro menya guteka, ukamenya ukuntu ushobora kubigenza. Nkuko mubibona, ntabwo ndi njyenyine ariko ladies first. Watangira utwibwira utubwire ngo uri hano ukora iki, ese uri gutembera bimeze bite? Murakoze, nitwa Fabella Dukunda. Inde? Fabella Dukunda. Okay, naye nitwa Fabiola Mufasha. Yego. Turi mu kiganiro menya guteka muri Lisedero hanga Kirezi, ni Galibo 5 Culinary Art. Uyu munsi nkaba naje kwifatanya nawe kwigisha guteka ibi muri kona hano. Aha, uraza kubitubwira reka twumve na boss hano. Nukuri nago twakwimye ijambo. Uraho. Muraho neza. Umeze ute? Turaho turashimira Imana. Ko wabyibushye cyane. Nubushema witekanye so ubona se? Sibyo. Cyane. Yego, nuko uvuga ngo aba ni abanyeshuri muri Lycée Ruhango Ikirezi yo bigamo akangahe? Nanjye nitwaye adufashije Inosa, niga mu mwaka wa gatandatu Culinary Art. Yego. Nuvuga ngo ikintu kijyanye no guteka urebaho. Bo, ntago turajya kurevo twifuza ariko dushaka kwigisha abantu kuguteka kandi bakabimenya binyuze mu buryo bwiza bw'ikoranabuhanga. Yego. Aha, nukuvuga ngo nuzabona ntangiranye akanyamuneza uzamenye yuko imbere yanjye ari ibintu bijyanye n'inyama. Ariko noneho bigeze ku nkoko ariko wasanga atari n'inkoko ari nk'urundi. Ntago mbizi, niyo mpamvu bagiye kutubwira ngo uyu munsi bagiye kudutegurira iki, ese baraza kwifashisha iki. Fabiola, bazina. Ugiye kudutegurira iki uyu munsi? Uyu munsi tugiye guteka inkoko nk'uko muri kubibona. Tugiye kuyigriringa, benshi bavuze nko kuyotsa ku cyokezo. Irabiri kumwe n'ifiriti cyangwa chips. Tuyisavingane na salade. Ego. Aha. Ubundi urumva abantu bamenyereye mishito, brochette, ariko noneho ndabona kagura ari kose. Rubavari rwose. Biraza kugenda gute turaza kwifashisha ibihe birungo kugira ngo tubashe kotsa inkoko yacu? Ego. Ibirungo turaza kwifashisha tucyotsa ya nkoko. Iyi nkoko ndumva ari muri department iryoha cyane. Akenshi twebwe tuyikoresha ku bantu twinywera alcohol. Iyo tugiye quelque part kugira ngo tugire ibyo dufata aka brochette, tuba turi ku cyokezo. Urabona ko mfite icyokezo ahangaha cyanjye kimeze neza, nagicometse mukangiye kucyatsa kizamura ubushyuhe, turabo kigeze imaze twotse ya nkoko. Ibirungo nta bindi twamanje kuyimana dukoresheje amavuta. Ariho hari yandi turatangira dusiga ibi ngibi ndirimo urabona. Dufite ibitunguru, dufite poivro, dufite na rosemary. Yego, dufitemo seleri na rosemary. Ibyo baradufasha kugira ngo dukore ikirungo turibuze kuza gusiga kuri ya nkoko. Ni tungurusumu. Yego, na tungurusumu turibuze kwifashisha dusiga kugira ngo ya nkoko yacu ize kuza iryoshye. Ubu se nitwatangira ikiganiro aho kugira ngo turambire abantu bakurikiye menya guteka. Gahunda ni iyo ngiyo. Ariko ngwino twegere ikino cyokezo. Iki cyokezo urabona ko kabisa nagari cyakindi tumenyereye kwa murokore kwa kazungu. Iki cyokezo gitandukaniye hehe n'ibindi byokezo dusanzwe tuzi bisanzwe ko hano muri Lycée ngo Ikirezi? Ndabona mwihagazeho. Iki cyokezo cyacu aho bitandukaniye kwa murokore cyangwa kwa kazungu, usanga bafite icyokezo cy'amakara. Twebwe twigereyo rero mwenyewe dusangayo gaze imeze neza. Dufite icyokezo kiri electric, ni version nziza kandi cyashya. Ibirayi wakotse inkoko, brochette, byose byajyaho maze tukabisavinga biryoshye. Hanyuma se turaza kucyatsa gute? Urumva mvangiye nuruka kure ibintu simbimenyereye, turaza kubigenza gute? Kuza kucyatsa nakundi. Urabona ko icyokezo cyacu gifite ibice bigiye bitandukanye. Dufite aho dutekera ya barbecue sauce yacu nahangaha. Ndumva hagaragara neza urimo urahabwa. Ukora bati? Yego. Iyi ngiyi, iyi ni buje yicana. Iyi itungutu natwo nta mabuje acana, indi myanya isigaye. Ikibiriti cyacu rero ntabwo ari kimwe tugira gutya, nicyo dukandira ahangaha kikaza kwaka. Ubwo nta kindi dukora, tugiye kwicana ishyuhe mu buryo kugira ngo tuyisige n'amavuta izamura umwotsi, tuze gufata ya nkoko yacu tuyirambikeho ari salamara. Ikiganiro ni menya guteka. Ikiganiro cyamenya guteka mugikurikira buri cyumweru saa 12 za nimugoroba. Iyo kigucitse ongera kugikurikira ku wa mbere saa 3 n'igice za mu gitondo. Byatangiye kwaka, bigiye guhindura isura, ntugiye kure ubashe kumenya ngo iyi nkoko tugiye guteka iraza kuba neza. Ese akabazo k'amatsiko mu gihe urimo uracana iyi
oveni yacu ese umuntu utayifite ashobora kuba yakotsa inkoko nkuko ugiye kubigenza kuri ba bandi bafite cyamakara birashoboka cyane kubera ko dufite udukoresho hejuru angaha atwo twita grille utunguto ni mu kirimo cy'igifaransa twita grille mu cyongereza ni grilla urambikaho utagafite n'ukuntu bajya gukoresha handi ariko warambika kumbabura ku makara none icyo ukora ni ugusiga amavuta akazamuka cyo kizya gikora kimeze neza urakoze cyane ndabona rwose cyatangiye kwaka umuriro dukeneye cyangwa se temperature dukeneye irangana iki twaba twayibonye twatangira cyangwa hari minota turi buze gutegereza nta minota myinshi turategereza biratwa minota nk'ibiri kugira ngo ubushye dukeneye bwagezemo yego urakoze cyane urabona ko inkoko yacu dufitemo inkoko zigiye zitandukanye dufite umukira wadusabye ko tumutekera inkoko ifite itako ariko rifite n'inyama imeze neza urabona ko iyi iraryoshye dufite n'undi mukirane wadusabye amatako ariko magufiya amatako yomba ariko magufi amatako magufiya niyo ayanga ari kubona turimo turatunganya nta kindi kiraba rwose no gushyiraho maze tukagenda duhindura mu gitegereje ko ya barbecue yacu tose iza kuza kuboneka tukaza kuza gutanga inkoko iryoshye aha nukuvuga ngo ngeze muri restaurant runaka cyangwa se ndi mu rugo ndashaka gutegura inkoko nk'iyi ngiyi cyokezo ndagifite inkoko ndayifite bizansaba iminota ingahe kugira ngo mvuge ngo ya nkoko tayari ndaba natangiye kuyitesting yego inkoko ntago bisaba iminota myinshi kugira ngo bize kuza kukorohera uramanza ukayimarina iyo wayimarinye bya birungo yashyizemo birayoroshya ku buryo biza gutwara byibura iminota itari hejuru y'icumi tugiye gutangira dutegura ikirungo cyacu turi gukoresha kuri irango ko bari gutegura yarayirya tatangira dushyiramo amavuta ariko asa nkaho ari menshi akatari menshi cyane ku buryo nyine ari buze kwiganda kuri icyo kirungo kiguza kiza kimeze neza tugatangira dushyiramo pavuro zacu kuko nizo zikomeye cyane kugira ngo zize gushya mbere yarindira pavu zacu zibanze zishye kugira ngo zitaza kuza gusharira cyangwa kuza kubiya mu kirongo tayinda y'iminota nk'ibiri zibanze zishyeho gakenya dukora ikirungo nabyishyiramo ibiringaniwe bitewe n'ikirungo ushaka gukora ukuntu kingana nabyo ni ukubireka bikabanza bigashyamo hanyuma tukaza gukizaho wenda tuza gukizaho gariki cyangwa tungurusumu tugakurikizaho na seleri tukaza gukora ikirungo cyacu nyuma dushyiramo sosi tomate hamwe na tomato pire cyangwa inyanya ziseye tukaza kuza gushyiramo soya sosi tukaza kureka ikirungo cyacu kigashya kabona kuza kugikoresha kuri ziriya nkoko bokeje hari nta gasenda se uri bushyiremo kuza kugashyiramo na ko nyuma tumaze gushyiramo inyanya kugira ngo kaze kuzana ko kuza nyine ku nkoko kameze neza nyine ariko hari izo muri busiga mutarushyizeho bitaza kunkoma mu nkoko ku bantu bagomba kunduse ndabaga barukoresha no kuba batarukunda ntabwo barukoresha yego kandi ukurikizamo nkuko nabibabwiye tomato paste na tomato puree mu kinyarwanda bizwi nka sosi tomate n'inyanya ziseye ikirungo cyacu kikaba kibaye iminota mike ngo kibe tayari
tepeseri ntoya cyangwa se n'utuntu duto duto cyane ibi ngibi kubona poivre zifite peseri nini ukuntu turaza kubisya turabigumisha uko nguko kirungo cyacu kiraza kuba ari kinini gutyo cyangwa biraza kuba bifite peseri nto nkuba bimeze gutya ntacyo bitwaye kuko nituza gushyiramo inyanya tugashyira muri sauce tomate biraza kumera nkaho bibaye nko mazi mukuntu nyine biba byatogose ubwo umuntu tujye gusiga ku nkoko yacu tuba tugukoresha ikintu bita brush cyangwa uburoso dusiga nako tudaye ibirungo dusigaho duko bino biba bya umuryo bwa bwagiye mu isosi akabiri udukoresha dusigaho yego hashize iminota itari mike ariko kandi itari na myinshi turimo turotsa inkoko zacu nta kindi twakoze no kugenda duhindura duhindura chef aha bigeze surabona bimeze bite aha ngaha bigeze bigeze ahantu heza kandi noneho bigiye kutwara guta dusigikira urabona ko ya nkoko yacu yahinduye ibara urabona ko yahinduye ibara nta kindi tugiye gukora tugiye gusigikira ngo kugira ngo cyakirungo kigemo neza turaza gutegera iminota mike cyane icyo kirungo kinjiremo neza mu nyama kimeze neza aha no kuvuga ngo mbere yuko ushyiramo ikirungo reka zikabanza zigahindura ibara zikanashya ubundi ukagishyiramo cya kirungo yego niko bimeze tegezaho gato zigahindura ibara then ukaza gusiga cya kirungo zikaza kuguma zimeze neza nase washyizemo urusenge ikirungo cyateguwe na mugenzi wanje Fabiola ariko agiteguye mu buryo bwiza kandi agasenda karimo ariko katarika kandi karabuza abantu ko barya ngo baze kuryoherwa muri abo bantu nanjye ndimo ubu noneho wasiga ikirungo tukareba ngo ese ubundi biba byifashe bite mbere na ifite impungenge ko biriya birungo twashyizemo bishobora kuza gutuma biba bifite peseri nini ariko ndabona ikirungo umva kimeze neza pe ikirungo kimeze neza urabona ko turaza gusiga inkoko yacu iraza kuza kumuka yeye bitangiye guhindura isura humura aho ngiye nuko kuba tugira ngo byibura biryohe nubwo ngo wa muntu uzaba urimo arotsa akabona umuriro azamutse nyaboneka ntaziruke ngasiga ibyo ariko ntabwo bakubera ko ibi ngibi abashefu abatetsi baba bizi kuko niyo mpamvu tubafashe kugira ngo bamenye ko umuriro uzamutse ntabwo uzamutse kugira ngo utwike oya yego urabona ko mu minota mike cyane turaza gusavinga nkuko yacu imeze neza
nuvuga ngo turi gukora iki kiganiro hari umuntu wavuze ngo urasa n'ibiryo. Ibi biryo uko ubibona nuko nabishakaga. Yego. Urabona igisa neza ari kiye. Urabona bisa bi? No kuvuga ngo bavuga ko umuntu asa nk'ibiryo bitewe n'ibiryo bayateguye. Iyo urebye ibiryo ukuntu bimeze nuwa bitetse hashobora kuza ari umuntu unanutse ariko agateka ibiryo biri size nayo bimeze ko nka chef nawe yifuza ko bigenda. Urabona ko cyacyokezo cyacu rero cyaje kugira akamaro kikaza kubyara indyo nziza kandi iryohe ikaryohera abanyarwanda n'abanyamahanga nzi neza ko yarya bose yahishima. None se ubu ngubu Fabio nuko nguko wabitekerezaga cyangwa yarengeje ibitekerezo byawe? Ya uko nabye expectingaga ariko byagenze ndabona bisa neza birasa neza cyane. Ubu se warya? Turya nanjye ndaba mfite amatsiko kubakora ibimeze. Ni ukuvuga ngo ba Fabiano bagiye guhurira ku byo kurya hano hakaba umushefu nawe ubizobereyemo ni umunyeshuri muri isederwa ngo ikirezi ariko urabona ko ubumenyi agiye kuhakura aracyafite ibindi byinshi bari kumwigisha urabona ko byonyine ibyaza ubu ngubu si byakubeshaho koko byambeshaho aho nagera nka perspective neza. Mbwira bana Peti rero cyangwa twese turarya bimeze bite kabisa? Ewan byumve uraza kumbwira ko nabikoze neza nyuma yaho nanjye ndaza cyarama gashingura cumu. Kamere ko ibiro kugira tusoreze ku nyama cyangwa mere ku nyama ibindi nze numve aka gasosi nawe ko kameze. Ku nyama sasa ifunguro ry'umunsi nanubwo ikomeye cyane kubera ya marination twakoze iza kujyamo neza. Bon appétit. Sawa kutarya. Oya rya ibyawe. Oya natira na wazi na wagomba kumukata ipomati. Nuko twa Fabio arangana nawe kate. Nako ari kindi kiganiro uzi? Cyiza. Nkamenya guteka. I don't know. Kiganiro nimenya guteka turi gutestinga ngo twumve ngo ibiryo twatetse mu byukuri bimeze bite. Nanjye nari mpari niyo mpamvu nishyizemo ariko by'umwihariko abanyeshuri muri sede ruhango ikirezi uko ari babiri magambo yambaye menshi uko ari babiri biyemeje kudutekera inkoko cyangwa se kotsa inkoko nk'ingiyi iziri kumwe n'amafiriti ameze neza agasalade kameze neza agasose ibintu byose bimeze neza ikibura nicyo kunywa ubundi rwose nkaryama gasinzira. Dusoze ikiganiro mwakoze cyane kudutekera ibiryo biryoshye. Namwe mwakoze kudusura iwacu ku ishuri mu kirezi. Fabiola nukuri donte isari wakoze gukora isosi iryoshye ikirungo kiryoshye bimeze neza. Eh murakoze nange twabishimiye njye muramugaruka kudusura. Aha twari turi muri isederwa ngo ikirezi bigisha imyuga igiye itandukanye ariko twibanze kubijyanye na culinary art cyangwa se mu gikoni turebera hamwe uburyo bategura amafunguro nawe uri mu rugo nyabuneka ategura ifunguro nk'iri ngiri nukuru zadushimira nyuma. Aha ni naho dusoreje ikiganiro menye guteka cyo kuri uyu munsi mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola ikiganiro nakagaruka ni buri ku cyumweru saa 12 za nimugoroba ariko kandi iyo kikucitse ongera kugikurikira ku wa mbere saa 3 n'igice za mu gitondo naho ubutaha turabakunda. Ciao.